Ngewe banyita Nyiramajyambere Esperance, uturuka mu murenge wa Base, akagari ni Rwamahwa, umudugudu ni Kirori, akarere ni Rulindo. Nyakubahwa, rwose iyi radiyo iziye igihe, niko nabivuga. Ngewe ubwanjye ku mutima wanjye iyi radiyo izigiye igihe, ariko hari nashonje. None rero bayobozi muri kunyumva, muntu wese uri kunyumva niyumva akarengane abashigajwe inyuma b'amateka b'umurenge wa Base bahuye nako. Mu by'ukuri ubutaka ni ubwa leta, ariko si imbuto zacu zari zirimo, ariko se imibyizi yacu twakozemo ntituri kuburana ubutaka. Ubutaka bwabaye bw'Abahutu, narayobewe ngo kera, kandi kera bwari ubw'Abatwa, ariko mwadushize hasi pe, twashigajwe inyuma n'amateka koko. None ngewe nimba ndi kwibariza ngo nimudusubize ibyo twari twarakoreyemo n'imibyizi yacu, ubutaka bwanyu mu buhamane data ni ubwanyu. Ubu naba ndi kuvuga nabi, mwa bayobozi mwe babyeyi mwatugwanyeho ko twajyaga kugira ngo tugure izo mbuto z'amafi, tukajya mu makara guceba amakara, icyo bita kujaga amakara, kugira ngo tuterateranye udufaranga. Abashoboye kujya gusaba, ariko gusega, bakajya gusega umuturage akabaha, twese tukaza ayo mafaranga akaba ariho tuyateranya tukayabona, ko ntawakuraga munsi y'urugo ngo yahinze yejeje ngo yagiye kugurisha ngo abone ayo mafaranga baraterateranya ya komite koko. Mwatubabariye ko natwe twakoze, mwatubabariye ko turi Abanyarwanda kimwe n'abandi, ntimugumye kudusubiza inyuma nk'uko ari rya zina ngo twahejwe inyuma n'amateka. None mwebwe nimba ari uko nguko, nimba ari amateka ya mbere yadushigaje inyuma, namwe mushaka kudushigaza inyuma, ari mwebwe mwadushize imbere hubwo. Nyakubahwa Paul Kagame, bayobozi mwese muri kunyumva, banyita Nyiramajyambere Esperance, umwana w'umutwe, ariko mwarakoze sinkinyagirwa, ariko noneho nimutugwaneho inzara itumereye nabi. Cyokora Mana ubabwire uti mukomeze mukorane umurava kandi mukomeze mukorane umuhigo. Intwari ni nziza, ntabwo yiganyira, yishakira inzira. Uti murebe kuntu aba bashigajwe inyuma n'amateka babona amafaranga yabo y'icyuzi barayakobokeye, ariko kuki twayakobokeye mukanga mukayarya, ahubwo mukayasindamo mitsingi. Ndarangije mwana w'abega, gezayo we.